mbere tukiri abana iyo twabonaga umuntu ubyibushye twabonaga afite imirire myiza ariko ubu ngubu aho bigeze iyo tubonye umuntu ubyibushye tubona ahubwo afite imirire mibi. Ibi ni bimwe mu byo bamwe mu baturage mu mujyi wa Kigali bagarukaho bagaragaza ko kuri ubu umubyibuho ukabije wugarije benshi mu mujyi wa Kigali aho bagaruka ku mirire y'ubu ko ishobora kuba yaratakaje umwimerere nk'intandaro y'umubyibuho ukabije cyane cyane ko bigenda bikurikirwa n'indwara zimwe na zimwe zirimo umuvuduko w'amaraso, umutima n'ibindi. So ariko ku giti cyanjye mbibona ko ari uko abantu batakibona umwanya uhagije wo gukora sport cyangwa se imyitozo ngororamubiri ishobora kuba yafasha umuntu kwirinda ibyo bibazo. So hakiyongeraho rero n'ibijyanye n'imirire bitewe n'uko dusigaye dukonsoma cyane cyane ibintu byavuye mu nganda na bya bindi twihingira ariko nabyo bikaba bikoreshwa n'ifumbire rimwe na rimwe. Navuga ko iyo fumbire mva ruganda nayo ikunda kugenda itiza umurindi icyo kibazo kijyanye n'imibyibuho ikabije. Of course umubyibuho ukabije zimwe mu hari indwara nyinshi tuzi neza ko ziterwa n'umubyibuho ukabije harimo hypertension no kuvuga umuvuduko w'amaraso uri hejuru ndetse hakiyongeraho n'indwara nayo ikomeye y'umutima nayo ntekereza ko ishobora kuba yaterwa no umubyibuho ukabije. Ibijyanye ni na klima abantu bagezemo ihindagurika ry'ibihe nabyo ubwaryo byakuruye icyo kintu. Iyo mbirebye mbona impamvu ubuhinzi bwataye umwimerere turebe nk'aha ngaha hano turi murabona nk'ibi biti biteye ku mihanda twebwe tubyiruka byabaga ari ibiti by'imbuto ziribwa abantu umuntu ashobora kurya agasozaho urubuto ubuzima bukagenda neza ariko kugeza ubu kugira uzabone igiti cy'imbuto ziribwa ushobora kugenda muri Kigali mu mujyi wa Kigali ugasanga nta hantu hari igiti cy'urubuto kiribwa kuko tuvuge akira giti yo kiza kuba ari voka cyangwa ari umwembe n'umwana yava ku ishuri agasoroma urwo rubuto ubuzima bwe bugakomeza mu mikurire ye ntabwo yahura na ya mirire mibi kuko imirire mibi mbere tukiri abana iyo twabonaga umuntu ubyibushye twabonaga afite imirire myiza ariko ubu ngubu aho bigeze iyo tubonye umuntu ubyibushye tubona ahubwo afite imirire mibi. Ikimenyetso cyo kubyibuha cyane kigaragaza imirire mibi ubutarya indyo yuzuye cyangwa se urya ibintu by'ibivuta gusa ukumva ko ari kugomba kurya ariko ubundi imirire myiza ni ya ndyo yuzuye ni izi ngizi zo kubona abantu babyibushye babyibushye nyine mu buryo badafite bataye forume y'ubumuntu umubiri uko ugomba kuba umeze bataye forume umubiri ugasanga yabyimbye inda ariko ugasanga nta maguru afite buriya ni izo ngaruka z'ibyo ngibyo. Professeur Aime Bonny inzobere ku ndwara z'umutima ukora mu bitaro bya Montfermeil mu gihugu cy'Ubufaransa ubwo yari muri studio za BTN TV yasobanuye ko bimwe mu bitera indwara z'umutima nabyo bituruka ku mubyibuho ukabije anatanga inama mu kuzirinda. C'est vrai que beaucoup de maladies acquises sont chroniques. On va juste stabiliser avec les médicaments et avec l'hygiène de vie. Akenshi izi ndwara zitandura zirimo n'imitima usanga ari karande kandi ntizikira biba bisaba ko zoroshwa n'imiti ya muganga ndetse no kumenya umubiri wawe. Tuvuze nk'umutima ukenera amashanyarazi rero iyo ayo mashanyarazi abuze ima ntushobora gutera aho urahagarara gusa bitari ugupfa umutima ugakora pause cyangwa se amashanyarazi akagenda gake umutima ntubashe gutera neza ngo usunike amaraso uyakwize umubiri wose. Ubusanzwe umutima muzima w'umuntu utera inshuro 60 ku munota. Inama rero umuntu yatanga ni ukurya ibiryo bitagira amavuta menshi mu kurinda ko umutima wacu udatera neza. Ikindi tugomba kureba abantu bazi kuringaniza ibyo turya dushaka indyo yuzuye kubera ko akenshi indwara z'umutima ziterwa n'ibyo turya. Ugomba kumenya n'ibimenyetso umubiri uba ufite kugira ngo umenye niba nta ndwara z'umutima ufite. Ikindi nko mu guteka tugomba kwirinda kurya umunyu mwinshi kuko umunyu nawo uri mu bitera indwara z'umutima. Ariko ibyo byose abazobereye mu kugena ibyo turya aho bita mu ndimi z'Igifaransa ba nutritionist niyo tugomba kwigira kugira ngo twirinde izo ndwara zose zitera umutima. Il faut aussi voir des nutritionnistes, des gens spécialisés
pour savoir qu'est-ce que vous devez manger. Parce que toutes les maladies cardiaques n'exigent pas la même composition alimentaire. C'est très important. Muri raporo ku bijyanye n'imirire yo kuva mu mwaka 2020 Global Nutrition Report yagaragaza ko mu Rwanda igitsina gore bangana na 11.5 bari hejuru y'imyaka 18 bafite umubyibuka bije abagabo ni 2.5 naho abana bari munsi y'imyaka 5 ari 1.5% hagatangwa inama ko nubwo umubyibuho ukabije uhangayikishije isi ariko ushobora no kwirindwa. Janvier Kamanzi, BTN TV mu mujyi wa Kigali.